abashomeri imana ibakize ubushomeri bo ingumba imana izereze kubyara imana ni imana itabara mu buryo bwose ni nyinshi aho tari wibaza ko yanyura inyura ikagutangaza imana ikugire neza biciye mu buhamya wumva hano imana yagutabara hari ubuhamya buremya burema ubundi buhamya nabe imana ikuremera ubuhamya imana igukore bikomeye nuko na dina nawe imana yanyuze mu nzira atazi mu nzira atatekerezaga reka nawe imana igutabare mu nzira utazi reka nawe imana igukorere igitangaza kigutangaza reka nawe imana ikugirire neza iyo umuntu imana imukoreye igitangaza hari igihe ashobora kumva ubuhamya bwo abandenda ntabyizera akizera ariko imana wowe ubwayo igutangaza wizera cyane reka abantu badukurikiye nawe imana ibakoreye ibitangaza ushobora kuyizera amen Hallelujah, hallelujah. Turabashuje mu izina rya Yesu. This is Rwayitare Show. Tuwazaniye ubuhamya. Yewe nitwa Mutoni Jovia, ariko nabo ni njyenyine. Ndi kumwe na bene data. Kanangirire umuso wanjye batwibwira. Nandi nitwa Tiri. Nayo nitwa Ariet. Mumeze neza? Tumeze neza. Mwicare muguge neza kuri Rwayitare Show. Tuwazaniye ubuhamya hano butangaje. Nuhamya bw'umuntu uri mu Mombasa Kenya yitwa Nadine Nizimana Nizigimana Nadine ari mu Mombasa Kenya ubuhamya bwe buravuga gutya aratangira avuga ngo ndi murundi kazi nibera hano mu Mombasa Pastor Patrick yaransengeye ubwo yari yaje mu itorero ryacu hano mu Mombasa Kenya yatwigishije kukwizera kwizera imana cyane yavuze yatwigishije cyanditswe kivuga umubwiriza 11 umurongo wa 5 reka dusome ijambo ry'imana cyanditswe kimubwiriza 11 15 Nadine arimo aravuga ubuhamya bwe avuga ko yahuye n'umushumba w'uri mu itorero ryabo ubwo pastor yaruka muri Kenya Mombasa abigisha ijambo ryo kwizera imana kadusome yari cyanditswe cyamufashije mu izina rya Yesu dusome mu mubwiriza 11:5 kadusome mu mubwiriza ibice 11 ku murongo wa 5 aravuga ngo uko utazi inzira y'umuyaga iyo ari yo cyangwa uko amagufwa akurira mu nda y'ubutwite kuko utazi imirimo y'Imana ikora byose amen amen arimo aravuga ijambo ryabafashije iyo pastor yabigishije kukwizera aravuga ngo uko utazi inzira y'umuyaga iyo ari yo cyangwa uko amagufwa akurira mu nda y'utwite niko utazi imirimo y'Imana ikora byose turashima Imana kari Imana igira inzira nyinshi ikoramo turashima Imana kari Imana itabara iciye mu buryo butandukanye twabana b'abantu tutabasha kumenya ntabwo dushobora kumenya uburyo Imana ikoramo ibintu tubona idukorera ibitangaza tubona Imana idusubiza ariko ntabwo tuba twari tuzi neza uburyo iri bubikoremo na Nadine arimo arashima Imana avuga ko pastor yabigishije kukwizera ijambo ry'Imana riri mu mubwiriza 11:5 murimo mwumva buno ubuhamya buratangaje reka nkomeze mwumve uburyo ubuhamya butangaje pastor twaragukunze cyane waransengeye urambwira ngo imana inyijije indwara yari kuzanyica kandi sinigeze nkubwira ko ndwaye ntabwo yari yarigeze abwira imana abwira umushumba ko arwaye akomeza avuga ngo gusa naje imbere mu bashaka gusengerwa nukuri nari mfite indwara yari kuzanyica arakomeza avuga ngo imyaka ine yose ndwaye kanseri y'ibere haleluya Anadine arimo arashima Imana ko yamuhuje n'umushumba mu rusengero rwabo akamusengera akamubwira ngo Imana imukijije indwara yari kuzamwica kandi yari asanzwe azi neza indwara warwaye ariko ntabwo yari yigeze ayibwira pastor arashima Imana rero ko Imana yamukijije indwara biciye mu mushumba ukoresheje umushumba murimo murumva ubuhamya ukuntu butangaje
Imana ni nziza. Yaramweretse pastor iramwereka tuye umuntu afite kibazo. Asiwari. Imana ni nziza iraba nahiherereye. Ibyo twe tudashobora kubona ibyo abana b'abantu badashobora kubona ariko Imana byose irabishoboye kandi irabibona. Amen. Arakomeza avuga ngo barayishiririzaga bikanga bikaba iby'ubusa nirangiye. Iyo ndwara ya kanseri yaramaranye imyaka ine barayishiririzaga bikanga ahubwo nkarushaho kubabara. Nari ngeze aho nashobora gusinzira keretse mfashe imiti insinziriza. Yesu ashimwe. Nadine arimo aratanga ubuhamya bwe avuga ko indwara urwego yari igezeho ya kanseri ko yarageze aho bayishiririza ariko aho kugira ngo yoroherwe ahubwo akarushaho kubabara akarushaho kumera nabi. Ariko ubu nonaha ubuhamya arimo gutanga arimo aratanga avuga ngo Imana kubera ko inzira z'Imana ari nyinshi kuko tutazi inzira y'umuyaga iyo ari yo cyangwa uko amagufwa kuri ya munda y'utwite ni nako utamenya igihe Imana izagutabariramo n'ubugi izabikoramo. Nawe rero arimo arashima Imana. Reka dukomeze tubanze twumve neza uburyo byamugendekeye. Arakomeza avuga ngo nari meze nabi cyane nari nihebye mbona urupfu gusa. Umugabo wanjye yabonye bikomeye aransiga arigendera atwara n'abana. Arakomeza avuga ngo pastor warampumurije urankomeza none Imana yawe yaranyijije. Amen. Haleluya. Arimo aravuga ngo none Imana yawe yaranyijije kanseri yarumye burundu ibere ryanjye nirizima. Nagiye kwipimisha kenshi basanze narakize no mu cyaci yacu hano bose barabizi. Amen. Haleluya. Nuhugamye ko mutangaje utazi inzira y'umuyaga iyo ari yo. Amen. Yarazi igihe azakirira yarazi uburyo bizacamo ariko dushima Imana ko yamukiriye. Haleluya. Yamuhuje n'umukozi wayo aramusengera. Amen. Dushima Imana ko yamukijije kanseri. Amen. Ishimwe cyane. Amen. Tine uramurabyumva ko mutanga ni Kanada. Umugabo we yamusize. Yamutaye. Aramuta. Abana b'abantu barahinduka. Abantu barahinduka nuko. Bakarambirwa. Yo. Bakarambirwa. Ntiyaramwase ariko yararambiwe uko kumwe yaragwaye amazi iminsi. Abona atashobora kubyihanganira. Abona ntayashobora kubyihanganira. Ariko Imana yacu yoyo ntigureka. Irazana ikintu kugira ngo ikwiyereke. Amen. Ikwereke ko ari ishoboye byose. Amen. Nubwo bose bakuvaho. Yoye ntikuvaho. Amen. Turashima Imana cyane ko Imana yakije Nadine uyu munsi akaba afite amashimwe ko yakize kanseri. Hari abantu badukurikiye uyu munsi bafite indwara barwaye runaka yaba ari kanseri kuko abantu mu bundi mu buryo busanzwe tuzi ngo kanseri ntabwo igikira ariko turababwira uyu munsi ko nta ndwara n'imwe Imana itakize. Imana ishobora byose nta kintu na kimwe Imana igenarirwa gukora ahubwo icyo dusabwa twe nk'abantu turasabwa kuyizera tukizera Imana twarwaye tukizera Imana haje kanseri haje diyabete haje sida haje indwara iyo ari yo yose ukumva ko Imana ishoboye kugukiza. Bavandimwe badukurikiye kuri Rwayitare Show mukunda Imana muyizere mwe kurimita Imana kubakorera. Imana nuyifata nk'inyantege nkeya izaguhindukira inyantege nkeya ariko nufata Imana nk'inyembaraga izakubera nk'inyembaraga nufata nk'Imana ko yabasha gukiza kanseri izayigukiza. Nufata Imana ko yabasha kugukura muri ubwo burwayi urimo runaka. Indwara ni nyinshi isi yuzuye ibirwara bitandukanye. Hari n'igihe ujya kwa muganga bakabura indwara kandi bararembye ariko izo nta kindi cyazikiza usibye Imana yonyine. Nk'uko utazi inzira y'umuyaga iyo ari yo cyangwa ntumenye uko amagufwa akurira mu nda y'utwite niko utazi uburyo Imana yagukizamo iyo ndwara niko utamenye uburyo Imana yagukizamo iyo ndwara. Imana ifite uburyo bwinshi ikizamo abantu bayo. Amen. Urumva Nadine nawe kugira ngo arware kanseri umugabo abana bose bamute wenda abona ari n'abavandimwe bandi bari bamute ariko arakomeza yizera Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirakomeye. Amen. Iyo 42 aratubwira ngo
nzi yuko ushoboye byose Imana ni Imana ushoboye byose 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 ni ibintu byinshi byo tuzi byo tutazi indwara ibiki ariko Imana ishoboye byose haleluya abantu badukurikiye kuri rwa itesho turababwiye ngo mujye mwizera Imana kuko ni Imana ishoboye byose ibyo twebwe tutashobora ibyo baganga bana niwe ibyo abavandimwe bana niwe ni Imana ibishoboye haleluya turasabwa kwizera ijambo ry'Imana amina amen ibaze imyaka ine uri mu kibazo nk'icyo ngicyo hari n'abandi baba badukurikiye bamaze igihe runaka mu burwayi birashoboka atari kanseri ushobora kuba urwaye diyabete ushobora kuba urwaye sida ushobora kuba icyo urwaye icyo ari cyo cyose bitandukanye ni Imana ikiza indwara zose ari indwara zo mu mwuka n'indwara z'umubiri zose rero Imana izikoraho Imana ishoboye kuzikiza mwizere Imana mwizere ijambo ryayo ijambo ry'Imana rirakiza ijambo ry'Imana ritanga ubuzima aho butari buhari ijambo ry'Imana rizura ibyari byapfuye naho abantu bakuvaho ariko Imana ntago igituvaho Imana ihoriho ihari ku bwacu Imana ihora ihari kudutabara turashima Imana yatabaye Nadine gushumba cyane cyane ko yamukomeje yaramuhumurije aramukomeza nawe uyu munsi reka ijambo ry'Imana rigukomeze birashoboka ko niba uri n'umudamu cyangwa niba uri umugabo hari igihe umugabo atagukomeza hari n'igihe umugore wawe atagukomeza ariko reka ijambo ry'Imana rigukomeze reka ijambo ry'Imana rikubake yaba uri umukobwa yaba uri umusore ubona nta gihumurizo ufite nawe kugukomeza uhari reka wizere ijambo ry'Imana Imana irahari kugira ngo igukomeze ikugire neza hari igihe bakadukomeje ariko ahubwo baduca intege yaba ari indwara zo mu mwuka yaba ari indwara zo mu mubiri Imana yagukiza n'ubukene Imana nakina Imana idakiza mwizere Imana mwizere ijambo ry'Imana kandi mwizere n'abahanuzi bo Imana yatumye kugira ngo Imana ibagirire neza arakomeza Nadine avuga guki ngo Pastor Patrick uri umukozi w'Imana w'ukuri haleluya Pastor Patrick ni umukozi w'Imana w'ukuri turi kwinginga Bishop wacu azongera kwakire urebe ibitangaza bikomeye Imana yawe yakoze amen Pastor Patrick Imana ye irakomeye imukoresha ibintu bikomeye imukoresha ibintu mihambaye arashimira Imana cyane ashimira umushumba kandi umukozi w'Imana w'ukuri haleluya mama murabyumva ubwo Imana ikora icishe umushumba wacu ngo barimo baringinga pastor wa bishop wawo kugira ngo yongere atumire Pastor Patrick kugira ngo azarebe ubu ni uwo watanze ubuhamya ariko urumva ko harimo benshi arimo arabivuga ngo turi kwinginga bishop wacu azongera kwakire urebe ibitangaza bikomeye Imana yawe yakoze Amen. Te pastor azuri gose bishop wanya bumvire mu izina rya Yesu yongere yakire Pastor Patrick arebe imirimo y'Imana ikora izo imikoresha n'ibindi ubwo mu muri muramuhamagara kugira ngo Imana yongere ibakorere ibitangaza rero arashima Imana cyane cyane nawe udukurikiye kuri rwa itaresho reka Imana ikugire neza ikuremere ubuhamya busha nawe Imana ikore ibitangaza igukize ubwo burwayi yaba ari ubw'umubiri bugukize yaba ari ubw'umwuka ibugukize n'ubukene n'ubushomeri abashomeri Imana ibakize ubushomeri ingumba Imana izihereze kubyara Imana ni Imana itabara mu buryo bwose ni nyinshi aho utari wibaza ko yanyura ikagutangaza Amen. Rero arakomeza kandi anasoza avuga ngo benshi wasengeye barasubijwe
baratabawe kweri hano hari ubuhamya bwinshi cyane amina Nadine arimo arasoza avuga ngo akurusengero rwabo benshi baratabawe benshi barashubijwe mbe muri make bafite ubuhamya ku itorero ryabo bw'ibyo Imana yakoresheje umushumba akabahanurira abari abasengera nawe rero uyu munsi wa none ukurikije abo Imana kwirwa yatarasho yak Imana igukoreye bitangaza Imana ikugire neza biciye mu buhamya wumva hano Imana yagutabara hari ubuhamya buremya burema ubundi buhamya nawe Imana ikuremera ubuhamya Imana igukoreye bikomeye nuko Nadine nawe Imana yanyuze mu nzira atazi mu nzira atatekerezaga reka nawe Imana igutabare mu nzira utazi reka nawe Imana igukorere igitangaza kigutangaza reka nawe Imana ikugirire neza iyo umuntu Imana imukoreye igitangaza hari igihe ashobora kumva ubuhamya bw'abandenda ntabyizera akizera ariko Imana wowe ubwayo ibugutangaza wizera cyane reka abantu badukurikiye nawe Imana ibakoreye ibitangaza ashobora kuyizera Amen. Tine, uri murabyumva turi murasoza ubundi cyano hano. Soza shimi imana cyane rwose ko yakoresheje umushumba wacu akasama yo ikivugira iciye ku mushumba amen reka dusoze dushimira imana cyane imirimo ikomeye ikora hirya no hino imana yo mu ijuru ahereza umugisha amen.